Bakina match amical na APR mu marushanwa. Ntabwo iyo ari match amical. Iki ni igikombe turi gukinira, twasizeho amafaranga yacu. Ikipe izatwara kino gikombe izatwara n'amafaranga. Rayon Sports itandukanye match amical n'irushanwa. Ntabwo bize batipe, man. Burya abantu batize bararushya, sibyo neza? Abantu batize bararushya. Batandukanye match amical, batandukanye n'amarushanwa. Hanyuma ngeze hano uri kuririmba ibintu bya Robertinho, sinzi bimeze bite. Robertinho baramwambuye. Rayon Sports nitishyura miliyoni 35, Rayon Sports amanuka mu cya kabiri. Ariko nta nubwo tureba ibyayo, kandi nta nubwo tubyitayeho. Rayon Sports ni kabine mbere y'umuziki. Njyewe niteguye gutsinda Pyramids. Urumva neza? Abareba baguze jezi za Pyramids, ariko bazazitwara mu mutwe. Ariko se Nyagasani, APR FC, nubwo uri gushaka ku nubwo uri kubijya kure, sibyo, itsinzwe na AS Kigali yari yarushijwe mu mukino, ntabwo birimo biragutera? Ntabwo AS Kigali igeze iturusha. Ntabwo AS Kigali yaturushije, ahubwo bavuga ngo ni uko imvura yaguye. Wenda ntuzavuge ngo tumeze nka ba basaza bavuga ngo imvura yaguye cyangwa urucaca, sibyo? Ariko man, APR yakinye pe bishoboka. Nta kintu nashinze umutoza, nta kintu nashinze abakinnyi banjye. Turakurikizaho Polisi. Mutwitege kuri Polisi. Mu magambo make, uranyuzwe nubwo mwatsinze? Njyewe ndanyuzwe. Ikipe yanjye yakoze ibishoboka. Ikipe yakoze ibigaragara byose. Ikipe yakinye, nta n'ikintu nayifuzaho na kimwe natabonye uyu munsi. Hanyuma kuwa kane murakina na Polisi. Polisi ubu beruka yari yabatsinze, ubwo nabyo ntabwo biguteye? Rime ni inyanya z'abapfakazi n'abagore, man. Twe ntabwo tumena inyanya. Nta mupolisi ufunga umusirikare, kirazira. Urabyumva neza? Ndakubwiye ngo Polisi ni umwana kuri twebwe. Polisi yaje ni ukuvuga ngo Polisi itabara aho byarangiye. Urumva neza? Iyo twakoze isuku mu mujyi wa Kigali, polisi iza gusoza ibyayo. Ni ukuvuga ngo ibikombe ni ibyacu, amanota ni ayacu. Iki gikombe tuzagitwara. Njye nkubwije ukuri, ninatwara kino gikombe uzabimbaze ku mukino wanyu. Iki gikombe ni nawe mwagiteguye, ariko urabona muri tayari no kuba mwagitwara. Erega APR ifite amafaranga, APR ifite ubushobozi, APR ifite urukundo. Urumva neza? Ni ukuvuga ngo kuba twateguye igikombe cy'irushanwa nk'iri ngiri ni ukugira ngo Abanyarwanda muri rusange bishime, kugira ngo dushimishe Abanyarwanda. Uretse ko abareba batazi kwishima aho biva, baravuze ngo ntabwo baza muri match amical. Iyi ntabwo ari match amical. Match irimo irushanwa ntabwo ari match Ariko amical. Se kamubwire ubutumwa ku mutoza, nibyo uri kuvuga ngo izi ntabwo ari match amical, ni irushanwa. Mu gice cya mbere yarabanjemo ikipe imeze nk'aho ari iya kabiri, gutsindwa kuba wenda mutatsinda Kigali hakiri kare. Uyu mutoza wanjye ni umwarimu, arimo kwiga amakipe yose, arimo kuyasuzuma. Iyo tugiye kujya mu matsinda ya Champions League, urumva neza, nta mpamvu yo kwivunagura muri kino gikombe cyacu, ariko icyo.